hari hari abakunzi ba misita joyini TV nk'uko dusanzwe tubagezeho amakuru gatanu gatanu kuri gatanu reka amakuru tuyerekeze muri kongo kbw'umutekano wow, wawo ari cya ndetse bikavugwa ko amahanga menshi cyane amwe namwe yatangiye kujya akora inama ndetse kugira ngo bahuze iyi mitwe ndetse n'abagwanya ubutegetsi bwa kongo ariko umuperezida kisekedi akaba bigwanya ndetse akaba tagira icyabivugwa ndetse akavuga ko byanze bikunze ababifitemo uruhare ari leta ya uganda ndetse n'u rwanda kugira ngo babashe kurwanya kongo ndetse ngo banayizizan bukire bwayo ndetse mu buryo butandukanye nk'uko rero mubibona iyi shusho iyi shusho y'amafoto irimo ibigaragariza uburyo uburyo ibintu biteye ndetse bakaba hakaba hari harabaye inama umunsi umusibesho bavuga ku kibazo cy'umutekano muri kongo ariko bikaza kuba ibyubusa ndetse bakanavuga ko byanze bikunze hagomba kuzagirwa igikorwa ndetse nk'uko haje kwemezwa ko iyi nama y'umushyikirano haje kwemezwa ko iyi ngabo za ayi ari ubwo ni isita afurika komyunite bavuze ko byanze bikunze ngo bagomba kuziyongeza ayandi mezi atatu ubundi zari kuzahava mu kwezi kwa gatandatu aribwo kisekedi yari yaraje kubasezera ariko baje kwiyongeza amezi ayandi atatu biza kuba ngombwa ko ngo bagomba gukora cyane ndetse bakanatinyisha ubwoba umutwe wa m 23 muze muzi yuko Salimia umuperezida wa tanzania yari yemereye inkunga kisekedi kugirango babashe kurwanya imitwe n'imwe ishaka kurwanya ubutegetsi bwa kongo ariko nyuma baje kubyanga biza kuba ngombwa ko korwa izindi ngamba ndetse eh, na Joe Biden mu umuperezida wa amerika eh, nawe yaje kwemerera inkunga uyu muperezida wa, wa, wa kongo ariko byose arabyangabo rero mu bushakashatsi ndetse n'ubutasi bwa kongo bwaje kuvumbura ngo ibintu bitari byiza ngo kuba, uh, kuba igihugu cya amerika ngko kitajya kifuriza ibyiza uh, kongo ahubwo iba kugira ngo ngo ijye kwisahurira kandi ngo ntakindi baba bakurikiyeho ni ibintu by'amabuye mwebwe nakindi musabwa ni ugukora sabuskrib she cyangwa se sabone kometi n'akazujya kugira ngo tumenye ko mu dukuri cya gatanu kuri gatanu kandi cyane cyane komet zanyu nimba ara ahantu twishe mwakagombye kujya mubitubwira nawe nde ubagezaho amakuru ni ntimwenyewe misita joinda na rero reka tubagezeho ayo makuru uko yizewe ni kimwe nk'uko n'ahandi wayasanga atari kuri iki kinyamakuru rero nk'uko byahoze bitangazwa aya makuru eee bavuga ko byanze bikunze perezida kisekedi hari, ari ikibyishe inyuma ahubwo ashaka kugira ngo amatora ye adindire kimwe nk'uko nta kyizere afite kugira ngo yongere asubire ku perezida ndetse akaba arimo uh, yigaragambye cyane ndetse akabashaka uh, ashaka no kugwanya ubutegetsi bw'abashaka kugira ngo biyamamarize kimwe rero uyu muyizi gatumbi nawe akaba arimo ashaka kwiyamamariza iyi manda kugira ngo ayobore igihugu cya congo ubwo ni muri bibiri na makumyabiri na gatatu tugiye kugera bibiri na makumyabiri na kane ubwo ni mu kwezi kwa cumi n'abiri akaba ari we wagiye kwiyamamaza bikavuga ko byanze bikunze ngo agomba kuzaharanira ariko abonye ubu perezida muri kongo muri kongo ubwo nta wundi ubimenyesha ni muyize gatumbi rero akimara kubimenyesha ni uko byaje kuba byaje gushimisha imitima y'abantu benshi cyane ndetse bakongo ndetse yaba no hanze abantu baje kubyishimira gusa perezida kisekedi niyigeze abyishimira ahubwo yageze naho afate umwanzo kugrango uh, amugambanire amwice ariko nibyaje kumuhira abarinzi ahubwo uh, nibo baje kuba ngombwa ko uh, muize gatumbi biza kumubazaajya gutanga ikirego yibaza impamvu uh, bintu byaba ndetse bak aafunze umujyanama we uh, kugezana n'izisa bakaba bataramufungura noneho akaba akibaza impamvu agifunguye kandi azira ubusa aya makuru rero tukimuha kuyabagezaho nuko noneho mu n'ingabo za faridese ndetse kisekedi nawe akaba yemeye ko agiye guta agiye kujyana ibiganiro kimwe nk'uko mbere yari yabyanze ariko ntago turabiha domo turaza kuyabagezaho ayandi makuru yizewe ku buryo turaza kumenya uko bihagaze nk'uko umunyamakuru wacu muri congo agenda yatugaragariza ndetse akagenda yatugutangariza asigaye twarangiza namwe tukayabagezaho rero twavuze ko tuzahaba gatanu kuri gatanu icyo mwifuza cyose tukakibagezaho ubundi mukimenyera isi mwibereye iwanyu nta kindi rero twakagombye kubagezaho usibye yuko akenshi ngo ibihugu nk'igihugu cya congo muzi ko aricyo kinini muri afurika ni icya kabiri rero nk'uko ari ikinini cya a kabiri niuko abantu benshi cyane n'ubwongo cya gihugu bagitera kenshi baba bakurikiye ibintu by'amabuye y'agaciro ndetse no gusahura yuko haba hariyo imitungo myinshi cyane ndavuga iyo mitwe yitwaje intwaro ndetse ikaba inarenga hafi imitwe icumi wakwibaza ngo se Uh, Keshi, cha kongo, eh, ni ukubera iki ihakunda akenshi mu gihugu cya kongo ni igihugu kinini cyane kandi uh, n'abaramutse bakigiyemo batorotse akenshi ngo bakunze kuba babayeho neza uh, kandi nabwo bakagira ikibi cyabo n'uko bakunda kugira amakosa menshi cyane bagenda bangiza abaturage uh, bikaba ngombwa ko ngo babakorera ibyamfura mbi rero e, mu nama yabaye ejo bundi bujumbura habaye inama itandukanye y'abaperezida benshi cyane ariko habonetse batatu abandi bazana abasimbura babo kimwe nk'uko byakomeje kujya bivugwa n'ibindi binyamakuru mwabibona byagiye byandika ahasigaye ubundi mukimenyera ibisabwa nta kindi rero musabwa ngewe ubagezaho amakuru ni misitajoyi kimwe nk'uko nta kijya gihinduka kuri iyi sheni ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko mu mujyi i masisi ubu kuri izi saha hatangiye kujya hagaragara imirambo y'abantu benshi cyane ubwo ndavuga abaturage baba ko batangiye kujya bicwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko ndetse akenshi bakaba bahasanze imirambo igera muri itanu ndetse bikaba byababaje imitima y'abantu benshi cyane ndetse bakanabitekereza bakibaza impamvu runaka ngo birimo biba ni ibintu birenze urugero kimwe nk'uko nta muntu wigeze abyishimira bikaba ngombwa ko bafata imyanzuro emu makumyabiri na gatatu nubwo utwo duce tumwe na tumwe yagiye dufata hari utwo itarafata twose gusa tumwe na tumwe yagiye ifata abantu benshi cyane bagiye babyishimira ndetse bakajya e, bishimira uyu mutwe ko ahantu hose ugeze uhazana amahoro kimwe nkuko ah, nk'abaturage benshi cyane bari barasahuye bagiye basubizwa ibyabo ubwo ni ingabo za e arc za burundi zagiye zikora za ibyo bikorwa kimwe nkuko yarahaye eh, gasopo izo ngabo kimwe nkuko baribazihasize muri ibyo birindiro byabo ahasigaye ubundi bagasezera bakajya bakarambika intwaro hasi mu gihe bari bategeje amasezerano bari baragiranye ariko akanga kugira icyakorwa nibwo rero baje gufata umwanzuro nk'uyunguyu ahasigaye biza no kubababaza asigaye ubungubu hakaba hari akaduruva ho gakomeye cyane wakwibaza ati se emu makumyabiri na gatatu ko nta bikoresho iba ifite kandi ikaba igwana cyane bimwe bihambaye imbaraga izivanaho mwe bwereka amakuru tuyasoreze hano ibindi turaza kubibagezaho gatanu kuri gatanu mwavuga gonna gonna miss that joint and...